Yagomba gucisha mu twumva ngari mu rukundo ngo n'umuntu natubwire tutarinze tumenshoning uwo muntu ninde umukinnyi wo mu Rwanda wa wundi ushaka tukumwihakana se uwo mukinnyi uramuzi cyane ukina inyuma mazamu bita Kwizera Oliki ba mwumvisha ko dukundana none sinjye ndi kubikubwira njyewe ni abakunzi b'umugi TV bantu myerega bari kumubwira ngo Kwizera Olivier ngo n'uwo muganga bakwita muganga wowe nta n'uwo bakwita Nadia ni muganga ngo imeze bite ngo iby'urukundo ngo natwihera amakuru y'impamo anyway turakundana tu subscribe to our YouTube channel umugi TV yagomba gucisha mu twumva oya bizigaragara na ikintu cyo gukora cyangwa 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 ikintu Oza ba mfunde. Ko gati, jo tanga ni. I'm going to go to the house. Kitani we wambajije ngakizometa zose nizi. Asha kumeza ku murongo ngo musobanurira. Ni byaje kukubaza amahanga. Iyo meta ngo isobanura. Niti zimeta. Ndaza kuzibaza. Kita umba. Sira meta. Yaranzonze. Aba uri mu rukundo n'umustari. Konze ko abakinnyi ba filime mamu. Ni mu rukundo. Ndio.
Nongeye kwirwaho neza abakunzi b'umugi TV ni ya televiziyo yanyu nziza cyane bageza ibiganiro byiza cyane byako kanya ibiganiro by'imyidagaduro ibiganiro by'abakinnyi ibiganiro by'abaririmbyi ibiganiro byiza cyane ikabasanga aho muri ako kanya twaje gusura umukobwa mwiza wamenyereye mu mafilme muramuzi mu mafilme bita umuturanyi n'ayandi menshi cyane aribuze kuza kubibwira kora subscribe kora like kora share buri gihe amakuru yacu azajya kugeraho uruko yakeneye reka duhe ikaze umukobwa aratwibwira karibu ku Mugi TV murakoze cyane watubwira uriwe ukatubwira abatakuzi abakunzi bo Mugi TV ukababwira uriwe urinde mbere yuko ujya gukina mu muturanyi mbere yuko uba uriwe abakuzi mu mafilme urinde Murakoze amazina yanjye ni Umutoni wa Senadia ngaba ndi actress movie actress kandi wabigize umwuga ngaba ndi n'umunyeshuri business woman just ibyo ngibyo gusa Umutoni wa Senadia arakoze cyane kora like ndagusabye ukore like ukore na share subscribe hafi aho ngaho kugira ngo amakuru yacu akugereho Umutoni twakubonye mu mafilme menshi cyane umaze kuba umustari Eh nago biraza ariko ni gake gake twa. Nago byari byaza gute kandi tugusanze mu rugo kubera yuko wamenyekanye. Nyine mu bamuntungo ye ariko ndakidasanzwe tu. Daje gute ujya gukina filme watangiye hari umuntu kujyanye hari umuntu wavuze ngo ushobora kuba waba umu actress mwiza byatangiye gute baraje castinga tubwire urugendo byagenze bite. Urakoze byatangiye ubundi muri make nkunda entertainment muri rusange sibyo ni ibintu nkunda cyane movies ndirimbo nyine entertainment ubundi njya kujya muri filime nari mfite umushuti wanjye bigeze kubinganirizaho tujya kubiganiraho ari filime yagiye gukinamo then bakenera umuntu nyine wo kuba wakina role bari bafite usanga umuntu nyine nza kubaza nimba byakunda ko nanjye ndamubwiraze kumbariza ko bimeze bankoresha casting ndayikora ndayitsinda then ndakomeza ariko iyo byari bitaraba neza ndi kugerageza amahirwe yanjye bwa kabiri nabwo nongeye nkora casting muri filime iri hanze yitwa Kanji iyo filime rero nayo niyo nakozemo casting byanyabyo numva ko ngiye kubigira ngiye kuba umukinnyi wa nyawe wabigize umwuga naho nkora casting ndatsinda ndakomeza n'izindi gutyo nuko byaje ko ni ibintu nkunda cyane kandi nzanakomeza uravuze ngo ni umuntu agufasha arakujyana wewe mbere yuko agufata akakujyana wumvaga yuko nawe uzaba umukinnyi cyangwa waravugaga ngo nta ni ibintu biraho ngaho nanjye mbabona nka gutyo oya narabikundaga ariko nkabura uburyo nabijyamo rero aza kubimbaza nimba nabishobora n'umushuti wanjye aza kumbaza ko byakunda ko nakina filime rero numva ni nk'amahirwe nsekeye nyine ndavuga reka n'ubundi nkomeze amahirwe yanjye ndebe ko byacamo nyine ngakomeza urakoze kora subscribe ukomeza udukurikirane buri kanya tuguhereza amakuru meza cyane Umugi TV televiziyo yanyu ikorera ku rubuga rwa YouTube twaje gusura Umutoni nkuko yabitubwiye ni umukobwa mwiza cyane ukina filime arimo arabikora cyane muri ino minsi ari gutwika abantu bose ati Umutoni uriya mukobwa wumva yamenyekanye muri za wavuze ngo ni nakinnye muri filime bita Kanji iri hanze ahanga African Pure iri pure ariko byatari pure African movie sibyo iyindi ni umuturanyi nayo iri kuri hit cyane murayizi mwese iyindi ni nakinnye muri Mechanical Comedy naho nakinnyemo izo ngizo ndumva ziri hanze ubu ngubu n'izindi zikirimo zirazamuka yego urakoze uwo mucuti wawe umuha agaciro kangana gute urumva hano amaze kukugeza wewe navuga yuko ari umaze kukugira umustari wenda mpa agaciro kanini cyane ni she's my best friend twize hamwe she's like my sister muri makeya amba hafi nk'inka turi close cyane nakunaga ni nk'aho numva ko ndabimushimira cyane must
sinzi ko nabivuga natwe turamushimye abakunzi b'umugi TV dushimye uwo muntu afashe mutoni akamufata akamugira umustar uwo ngowo tukamenya uwo ngowo nkuko tuzi mutoni ubwo ngubwo twakomeje n'ibibazo maze ku umustar rero birarangiye ndimo ndakubona rimwe ndi kukubona uri kumwe na Kibonke abakunzi b'umugi TV muramuzi Kibonke n'abamenyekanye ma filme abakunzi b'umugi TV muzo bita muyoboke nawe maze kumubona za Rufontina ukoga bita Rufontina nawe maze ko nawe bose barakinana byaje gute ko mbona ufite link connection z'abantu bigenda gute cyangwa ni bya bindi abakinnyi ba filime mu bicyo ushatse kuvuga ndabizi abantu benshi muvuga ko abamo za ruswa n'iki n'iki sibyo ako ngewe ku giti cyanjye nta ruswa tu uri kumva nta ruswa irimo icya mbere ni icyizere no kuba abantu bakikugirira wowe ubwawe urakigirira n'abantu bakakikugirira nicyo kintu cyamfashije kugera aha ngaha ndi kuri uru rwego ndi kandi ndabizi ko nzagera kure urakoze abantu benshi bakenera gukinana na bariya abantu bamaze kumenyekana bagakenera kuba bamanagingwa na muyoboke bagakenera kuba bakorana na Kibonke narakubonye urimo uravura Kibonke naramuvuye koko ndi muganga ubundi abantu benshi banzi nka muganga none wayo mahirwe uyabona gute n'icyo bigenza gute nuko umaze kumusta niko twabivugaga cyangwa ari ibindi bintu bigenza gute urebye na mahirwe akomeye cyane sibyo ni icyizere Kibonke nawe yangiriye icyizere abasha kuba yanshyira muri filime ye nkabasha kuba nakomeza urumva ni amahirwe n'icyizere muri rusange nagiriwe yego urakoze cyane uravuze ngo ni amahirwe yagiriwe n'icyizere Kibonke yakugereye urateganya gukina muzi filime tukwitegura muzi filime mutoni ya urebye ntago ari nyinshi cyane ariko filime nyine nkirimo gukinamo ni umuturanyi niyo bita Kanji Kanji nayo iri hanze bayirebe yitwa Kanji ujye kuri YouTube bayisearching baribona ni filime nziza cyane n'umuturanyi na Makanika Comedy nayo ni nziza cyane kuko niyo Makanika nari mu bantu banteye courage yo kuba naba actress muri rusange yego urakoze cyane umugi TV warusanzwe yize muto ese ko mwanungwe ntago nari nyizi bakubwo ndayimenye wabwira iki abakunzi ba Makanika abakunzi ba comedy abakunzi umuturanya abakunzi banganje wababwira iki ku mugi TV babwira uburyo iri mu kazi urabona twagusanze mu rugo ntiwarubize utubabarira ariko bintu mwihaye byo gutungura abantu nyine bakomeze bazirebe bakore subscribe bakurikirane n'ibiganiro byanyu nkakoze cyane uramuko ni ibintu byiza cyane ni nka support ma muri gukorera abantu muri rusange ya ni byiza cyane. Byiza cyane ukomeza ukore subscribe ku Mugi TV ukore share like and a comment. Koze no kwa ku kananga kari impande ya subscribe ku mutugo kugira ngo uzajye ubona amakuru yacu ya buri munsi aho uri hose. Uyu ni Mugi TV twongeye tugaruke kuri Mutoni nanone. Filme zishobora gutunga umukobwa akitunga fresh neza tubwire. Ibyo bintu birashoboka. Icyambere discipline no gukunda ikintu uri gukora nyine muri make passion ni ikintu kigufasha kuba wakomeza umwuga wawe like nka filime yagutunga ubishatse witwaye neza ugakorera ku gihe muri make ugashyiramo imbaraga filime iragutunga nta kibazo filime irimo amafaranga menshi cyane kuko mana yanjye irimo amafaranga bihagije kandi harimo n'abakobwa beza n'abahungu beza barimo koko barimo ntago ari ibintu byibanga ko na mujya mubabona muri za steamed amabakobwa beza zace ko bivugwa yuko abakobwa mu mafilime baba bafite ukundi kuntu iriya bari nka line ariko bashobora kuba batuba ababyeyi kandi bakari ama chicks shase kuvuga iki cya kuvuga yuko abakobwa bakina amafilime rimwe na rimwe tubabona kuri ariko hari ukundi kuntu bajya baca ku ruhande ari byo bakina ariko ku mpande bafite n'akandi kazi katemewe mu gihugu izo ni mindi z'abantu nyine bareba filime burya iyo umuntu atakuzi akuvugaho ibyo yishakiye sibyo ntago rero umuntu ukuzi ntago yajya kuvuga ibyo bintu ni ukuvuga ngo nimba warigiriye icyizere wowe ubwawe ukaba wajya muri casting bakakwemerera ugakina sinumva impamvu abantu batekereza ibyo bindi ushobora kuba ufite akandi kazi ku ruhande
kandi kagutunze na filmi kagutunga kandi ibyo byo gutekereza ngo side chick niki niki reka reka cyambere nuko wowe bigirira ikizere ukajya agaragara nase uzajya kwisha mu nzu uzajya kwisha mu nzu bazakubona gute ntago bazakubona rero ni byari kigaragaza bya bintu bizikora urakoze cyane abakurikiye mu GTV bamenye yuko abakobwa bakina amafilme Mutoni atubwije ukuri yuko ntago bakina ibindi bintu ku ruhande ntago bagera twatugeso batekereza biriya nibyo abantu bareba tubagarutse mu kanya nanone yongera atubwire ndashaka kumenya amafaranga menshi wakoreye muri filme yangana gute naba bimubwire buze yuko filme zagutunga ukabaho amafaranga akoreye menshi cyane ashoboka na make yawakoreye tubwira urugendo rwa ku mafaranga ushaka kumenya amafaranga nkorera amafaranga menshi waba warakoreye nangaye ni menshi mufatika ntagari ngombwa ndashaka yuko wa motiva n'abana bakiri batoya bagakunda movie bagakunda filme zo mu Rwanda amafaranga menshi waba warakoreye ni igihumbi n'ibihumbi bibiri simple ni ibintu byoroshye kuvuga ngo bana batoya uno munsi turakorera igihumbi ariko mwebwe ejo muzakorera bibiri bitatu amafaranga menshi waba warakoreye nangaye Mutoni urakoze reka ngiye si ukuvuga ko ikibazo ndacyumva pe ufite ushaka konsobanura ariko muri filme ntago wazamo uvuga ngo ufite gahunda yo gushakamo amafaranga no ntago filime ari gushaka amafaranga gusa filime ni nka link yakugeza ku kindi kintu sibyo ni link muri macyanjye niko nabyita kandi nimba ubikunze ujemo ushaka amafaranga ntago sinzi ko byashoboka pe urugero nimba uje ukavuga ngo wenda tuvuga uri gutangira n'ubwambi ugiye gukina filime ukagenda ukavuga ngo bayangaya wowe ukavuga ngo ndashakaye urumva ntago uzumvikana na nyiri filime urumva ko ibintu byawe bizaba bipfuye rero nimba abashaka kuza muri filime industry ntago ugomba kuza mutekereza amafaranga cyane tekereza ku mwuga ugiye gukora n'impamvu ugiye kuwukora amafaranga azizana yeah that's it ni byiza cyane urakoze nanone watubwiye ngo amafaranga ntago ariyo mpamvu urimo murafocusinga cyane ni byiza amafaranga ni byiza ariko nanone amafaranga arakenerwa Mutoni Yeah. Filme zatunga umunyafilme muri make. Yeah, filme yagutunga, ubishatse yagutunga nicyo nakubwira. Okay. Ubwo ngubwo amafaranga azaza nyuma mubanze mukunde ibyo mukora, mukunde gukina filme, hanyuma abakunzi ba filme b'ubwabo nibo bazatunga abakinnyi ba filme. Ntago navuze ko amafaranga atarimo, ntago vuze ko azaza tu. Yuko uzarebe iyo winjiye muri business uyikunze amafaranga urayabona so nangaho ubona kutabwiye abakunzi bo mu GTV yego nibazamo bazayabona ushaka ko n'abakunzi bo mu GTV bakunda film ukina nabo baza bagakina filme of course nimba ruhari ubikunze azazemo nta kibazo ntabwo utinya challenge Mutoni challenge gute ntabwo utinya yuko hazamo abakobwa benshi bakina filme mwebwe mukagira uburyo mujya ku gatebe reka nta kibazo mfite The gate is open. Nshatse kuvuga ngo amarembo arakinguye. Abakunzi mu GTV bamenye yuko avuze ngo amarembo arakinguye. Bashaka gukina filme bose. Bose nibaze bakine filme nta kibazo. None turashaka kumenya Mutoni. Role model wawe ninde? Ninde urebera wirimo bakina filme wowe urebera kuri nde? Cyangwa ibyo birangora kuko ndeba abantu benshi batandukanye nkahita mbona nkunze zabo uburyo bakinamo nkumva ndabikunze ariko akenshi njye nkunda abakinnyi bo muri South Africa bakina neza cyane n'abantu ubona ko bazi gukina filime kabisa nibo nkunda kureba amaseries yawo cyane ariko South Africa abanyarwanda abenshi bajya South Africa bakareba amacano yaho amashene yaho ni bakeya watubwira nk'umwe babiri kugira ngo bazanarebe umurole model wa Mutoni ni nk'umwe babiri ninde hari filime bita nkunda kureba cyane maze nk'imyaka 7-8 nyireba kandi ni siri yitwa Rhythm City ni filime nziza cyane izi abantu batandukanye ariko hari umukobwa wajemo yitwa Lelato Zaho uwo mukobwa niko yitwa amazina ye nyakuri
akina neza cyane ugiye kuri Instagram ukamureba ukareba niyo filime wamubonamo nakunze ukuntu akina pe ya nkunda kureba cyane ni byiza cyane mutoni nkwifurije amahirwe menshi uzajye ukomeza urebere kwa aba bakobwa kandi nawe uzagira icyo wunguka wunguke mu gukina filime utere imbere no ku mafaranga nabwo umufuka ubyimbe nanone turakomeje ndimo ndakubaza nanone bari abakinnyi nk'ibonye bamukinnyi ukunda gusetsa cyane bita uriya mukinnyi ukunda gukina cyane amwita gute hano mu Rwanda w'umusaza bamwita Kanyombya se atari Kanyombya no umusaza wundi Seburikoko umugabo ita Seburikoko sebo ukareba nka sebo ukabona ukareba nka sebo ukareba nka Kibonke ukareba niza comedy nyinshi zitandukanye barabagaho yigira icyo ko nawe basa nkaho ari abantu baharuye inzira mu mwuga wa filme n'amakomedi n'ibiki byose entertainment muri rusange ariko cyane cyane muri filme ubigiraho iki bo nta kintu bakwereka ko ubanza ugafata kanya ukajya South Africa aha mu Rwanda nta kintu wigira kuri barabagaho ndahona so kuvuga ko ntareba filme zo mu Rwanda sibyo ariko nyine no kuvuga ngo barabagabo bafunguye amarembo tu hari ahantu bagejeje filme nyarwanda uri kumva rero sinzi gukunda umurimo nicyo kintu cyambere nababoneyeho nicyo kintu nanabigiraho ya nicyo kintu cy'ingenzi ariko gukunda umurimo ubona ko bahereye kera barwana ariko urabona ko hari level bavanyeho filime nyarwanda hari naho iri ubungubu ya ntago ari nka mbere ubungubu ibintu bimeze neza abantu basigaye bareba comedy cyane umugabo nka Gracie uyu ngubu bita Kibonke n'aba ba Kanyombya ni ukuvuga ngo mbabonye ko bakunda kuvugana n'umugi TV ni inshuti zacu cyane bakunda umugi TV naho bajya baza tukana bakoresha interview mbabonye nababwira gute nababwira yuko Mutoni yashima uburyo baharuye inzira nababwira gute ntuma nta kibazo bazabwira ati kuraje nyine mukomerezaho kandi mwarakoze cyane babwira ati muganga arabashima ariko uvuze muganga nita nibuka tubwira uburyo se ubundi usanzwe uzi kuvura itaburiya se bwo bwa mbere wari uyambaye yo kwa muganga tubwize ukuri yewe ubwa mbere nambara itaburiya nayambaye ngiye muri rabu ku ishuri ntago just njye nize software development ibintu by'amasiyanse n'iki ntago ningeze mbirebaho kabisa nine ni kwa kundi ibintu byiza nta ya ukabona bije gutyo wongera kwambara itaburiya urimo uravura rero Kibonke yabifashe gute abantu benshi barasetse kari agafoto abakunzi b'umugi TV baraza kuza bakabona ngakaho ngaho umunsi barakabona ni keza cyane arimo aravura wowe wabibonye gute ababyeyi bawe bavuze gute rero byeyi baratunguwe nyine tu ni ibintu byabatunguye bwa mbere bambonye muri kanji nkina mpfa nako banera igisongo birabatangaza bose ibi ni ibiki noneho uri gukina ubona ko babaye confused ukuntu ariko noneho ngeze mu muturanyi avuga ati noneho wabaye dogiteri uvuye mu gupfa ugiye kuvura abantu nyine byarabashimishije muri makeya maze kugira experience cyane nawe ushobora kuvuga ikigoyi hari n'umukobwa mujya mukinana nawe umunyagisenyi ariko ndamwumva avuga ikigoyi kandi ngo ntabwo ngo ari n'umunyagisenyi sinzi nagerageza tu ntabwo mbizi cyane ariko nagerageza urebye nta kibazo waduhuruye ubundi ku mugani turi kumwe n'umukinnyi wa filime nadukinira akantu gatoya cyangwa agira akantu avuga tagira n'ugira ngo hari umuntu bamufashe kopi yiwe ari kumwigana duhaka agasample duha urugero gatoya vuge ngo ni akazi kawe rimwe na rimwe ujya mukina muvuga ati kiriya ningifata ndakica wa mugabo waguteye igisongo naramubonye umushere wawe yaramwishe uri kuvuga muri kanji se kanji mba nyina ndumusheri wa kanji mba ndi umugore we I mean girlfriend mba narataye iwacu nkamukurikira nyine urumva ko ni sene y'iromantike cyane ubwo se tereka turi kumwe nta kibazo watwereka akantu gatoya wakinaho gatoya n'ubwo wavuga akantu gatoya tukamenya yuko turi kumwe n'umwactress umukinnyi w'amafilime umukinnyikazi wa filime actress ko bingoyera erega mwanunguye nawe
bihanganye na kibazo twereka akantu gatoya yala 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 ndakinikira winchild ok nta kibazo okay, just yagamonye telefone ngakwereka role nkina ok nta kibazo turaza kuza gukatinga tugashyiremo nta kibazo nta kibazo turakatinga tugashyiremo wadukubise akantu k'ikigoyi nanjye nari kubaza nyine akantu kakagoyi nyine ukatubwira nk'uburyo bavuga ikigoyi nawe nk'umukinnyi ushobora kubyigana adahari nawe wakina ashobora kwigana ni ka kandi ngo ndago i Kigali mujyaga ati bufite umusururu ati ndago i Kigali mujyaga nako konyine wabashije gufata nta kibazo nabwo abo karahagije bihita byumvikana yuko uri umukinnyi wa filime umukinnyikazi wa filime ngo ntago turyaga njye ntago nabishobora njyewe ndi umunyamakuru ntago turyaga wakoze cyane komeza ukore subscribe ukore share ukore like buri uko tukuzanye video ihita ukora like ako kanya ukore kwa ukananga kari ku ruhande kugira ngo amakuru yacu azajye ahita kugeraho ako kanya mu kazi aho uri tuguhereza amakuru yizewe y'ako kanya ay'abakinnyi b'amafilime nk'aba bakinnyi b'umupira abaririmbyi ababyinnyi no muji TV twagarutse kuri Mutoni murakoze mwiriweho neza nanone no muji TV karibu twa twaje gusura Nadia umukobwa ukina ari nka muganga avura kibonke umenyereye no muji TV ukomeje gukurikira twakomeje kubaza cyane Nadia umutoni Nadia ariko nanone tutamubaza ibyerekeranye n'urukundo twumva ngari mu rukundo ngo n'umuntu natubwire tutarinze tu mentioning mu muntu ninde umukinnyi wo mu Rwanda wawe ndushaka kumwihakana se umukinnyi yamuzi cyane ukina inyuma mazamu bita kwizera Olivier anyway ndamuzi umuzi nkande kwizera Olivier n'akazina keza mu matwi yawe of course n'akazina keza cyane ibyo urukundo rwanyu byabigeze ayo makuru marazenguruka Kigali arimo aratwika ngiye muzabibona tu turashaka kumubaza nawe turashaka kumusura tukamubaza niba azi Nadia ko wenda umva utari kuduha amakuru neza tubwire iby'urukundo rwanyu ariko mwumvisha ko dukundana none sinjye ndi kubikubwira njyewe ni abakunzi b'umugi TV bantumyerega bari kumubwira ngo Kwizera Olivier ngo ni uwo muganga bakwita muganga wowe nta n'ubu bakwita Nadia ni muganga ngo bimeze bite ngo iby'urukundo ngo natwihera amakuru y'impamo anyway turakundana tu ni byiza cyane hari abantu tugomba gukundana reka oya tubwire neza abakunzi b'umugi TV mbabwire ngo Nadia ni umukunzi wa Olivier muzagaruke nzabibabwira sawa urakoze none tubwire Nadia umuntu aramutse agushatse yakubona gute ngo umukinire filime cyangwa aguhe casting kuko biragora ufite manager ufite contract nari ya ma comedy na kanji ufite contract na n'umuturanyi mukina na gute mubana mute muri make bundi hose turakorana nta kibazo tu ni ibintu mwarumvikanye ni nk'intego nihaye pana yo kujarajara mu mafilime n'iki uzarebe iyo ushaka ubundi akenshi hari igihe uza muri movie ushaka kubaka izina sibyo nk'urugero kibonke se yakinnye muri Seburikoko nawe reka muvuge se yakinnye muri Seburikoko ikamenyekana cyane akaba yakinamo yonyine yaramenyekanye kubera iki ntago yajaraje ngo ajye mu mafilime menshi undi ushaka kwandika izina ntago ujya muri filime yose ubonye tu ni ukuvuga ngo njye ushatse kumvugisha ku bijyanye na filime wajya kuri Instagram yanjye ukanyandikira muri message tukavugana Instagram yawe witwa gute nitwa nad_tony wa spellinga neza wavuga iretere kuri retere kugira ngo abantu bataza ku ni na a da rimwe akarongo underscore nyine tony nyine urabyumva ushyiraho why